nagiye kubona mbona binjiye mu rusengero batangiye kwambika abantu amakoti. Nenejwe irambwira ngo abantu urabazi ntabwo mbazi. Ngo bari n'abadayimoni. Ngo reka nkubwire amazina yabo. Wa mbere twa Kimata, wa kabiri twa Simusiga, wa gatatu twa Narugezemo, wa kane ni Twibanire, wa gatanu Inzarambana nabo, wa gatandatu Nderira n'umugore, wa karindwi Nibuka. Aro patro. Twavuye muri Niger na Nigeria, Togo na Senegal, Libya na Maroc na Mauritania. Aho se twazere dushaka baduconshomera. Ubu duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda. Turi kumwe n'abarokore. Ndagira ngo nkubwire ngo ahantu hose twazengurutse twaberetse ubwiza bwacu. Tubereka ukuntu iyo wageze iwacu urarya ukanywa. Hari inkoko zokeje, hari akabenzi, hari amafi yokeje, bariya birirwa bagongera ngo Yesu azaza, Yesu twaramwishe, n'abigishwa turabica. Ikindi ahantu twageze twaberetse neza ko umuntu ashobora kuryamana n'irobo. Dushyiraho itegeko ry'uko umugabo agomba gushyingiranwa n'undi. Ahantu twageze ndagira ngo nkubwira ngo dore uzamwongera amagarade, yeretse abakobwa ko ubwiza bwabo bakwitako ko batagomba kwambara bayishitako ikibero. Ndagira ngo nkubwire ngo barabitwemereye, n'itegeko ryo gushyingiranwa barabitwemereye, ndetse iyo batwemereye bakaduha inzira, umusore yaduhaye inzira tumutera ubushyuhe ku buryo ashobora kuryamana n'umwana ufite imyaka 2, ku buryo ashobora kuryamana n'ihene cyangwa inka. Ibyo byose twarabikoze. Mbese dufite 90% byuko byari bimeze mu gihe cyo kwa Nowa n'ibyo kwa Loti. Ariko isi iraryoshye. Nimwafata inkoko z'ikihari. Dore akabenzi. Ngo Yesu azaza, Yesu ari hehe? Akagatabi bako ku mugongo w'ingona kwitwa urumogi. Mucaza umuziki sha. Yego sha. Nzakongera amagaraje nitugera iwacu. Isi ntabwo izarangira n'iyanjye, niyemeje kubana namwe. Niyemeje kubana, narabakunze cyane. Nicyo cyatumye mvaho nari ndinza kubana namwe. Kugira ngo murye akabenzi. Reka tubasuhuze tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hirya no hino, abari mu Rwanda, Afrika, Buraya, Amerika, Australia, mwese tubifurize kugubwa neza muri Kristo Yesu. Ni Vision TV ikomeje kubagezaho ibiganiro bitandukanye byibanda cyane cyane kuyobokamana. Muri kumwe na Nkuruza Theogene, kuri kamera ni Ismael Kayishema. Turi kumwe n'umusaza ufite ubutumwa Imana yamuhaye agomba kugeza ku batuye isi. Turagira rero tumuhe ikaze atwibwire ndetse n'abantu bamenye ikiri ku mutima we nk'uko Imana yakimuhaye. Muzehe tugwaye ikaze, reka wibwire abadukurikiranye kuri Vision TV. Imana ibahe umugisha. Ubutumwa Imana yampaye ngo mbugeze ku bantu, ku banyumva. Nabanje kubwanga. Banyita Munyazoge Jean Damascene. Ndi umukristo, ndi umusaza ukunda Imana. Nkaba nifuza kuba nabagezaho ikiganiro cy'ubutumwa nahawe abanyumva. Ntabwo nigeze mvuga ubutumwa, nari umukristo gusa. Ariko Imana imaze kumpa amagambo njya kubwira bene data, byabaye ngombwa ko nanjye numva navuga. Nkaba nsaba kugira ngo abazabwumva bo kuzareba uko nsa cyangwa uko ndeshya, ahubwo bazamenye ko amagambo mvuga ndi mikoro nkaba mpagarariye uwantumye.
nubwo ubwo butumwa nabwise ubwa nyuma, kandi n'uwantumye yarambwiye ngo nzabwiye ngo ni ubwa nyuma. Imana ibahe umugisha. ngaho rero tuguhaye mikoro utubwire uko ibintu byatangiye, uko Imana yagwaye n'ubwo butumwa abantu babumenye icyo Imana batumyeho. Ubutumwa mbubona nari mfite icyumba nyoboye, nari Muhanga tugiye gukora amasengesho y'iminsi 2. ndavuga ntibyange bikunde bazama ijambo 2 cyangwa 3, ndobanura amasomo nzavuga. ndangije njya gusenga mu butayu, ubwo ni mu gihuru. bigeze saa 8 ibitotsi biramfata. mu gihe nsinziye numva ijwi rirampamagaye, nditaba. iravuga ngo jya kuvuga izina ryanjye. ndavuga ngo ntabwo nzajyayo, ngo kubera iki, niwangize mubi. ikindi cya kabiri ndi gikuri. ikindi cya gatatu hari abazi Igifaransa n'Icyongereza kandi bafite n'uburanga, ntabwo nzajyayo. ngo nkwice ntihoya. nese ninde tuvugana? ngo ni Yesu tuvugana. ngo jya kuvuga izina ryanjye. nese kuva mu itangiro kugeza mu byasho kose havuzwe nzavuga iki? ngo urashaka icyo uzavuga? ngo jya kuvuga aho Abisirayeli baguye. ni mu kihe gihugu se? ngo urashaka kuhamenya? ntindashaka kuhamenya. nagiye kubona mbona abazungu 7. mbibutse ko nari ndi mu bitotsi, nari nsinziye. mu maso barebaga nk'Abashinwa bahumbaguza. bari bafite metero 2 z'ubuhagarike na metero mu gituza, basa n'abantu bari gucuruza imyenda. nagiye kubona mbona binjiye mu rusengero, batangiye kwambika abantu amakoti. Ijwi rirambwira ngo abo bantu urabazi? ntabwo mbazi. ngo bariya ni abadayimoni. ngo reka nkubwire amazina yabo. wa mbere yitwa Kimata, wa kabiri yitwa Simusiga, wa gatatu yitwa Narugezemo, wa kane ni Twibanire, wa gatanu Inzarambana nabo, wa gatandatu ni Derira n'umugore, wa karindwi Nibuka. abo bagabo ijwi rirambwira ngo nibo batangiye Abisirayeli, ni no binjiye muri Naniya na Shafira na Loti n'umugore wa Loti ndetse na Kana. ngabo bagabo ngo bakora inama 3 mu kwezi. ngo shebuja arababwiye ngo igihe cyacu kirarangiye, ngo nimugende mukorere mu rusengero. ngo umuntu wese uzabakingurira bazahindura umubiri we. noneho ijwi rirambwira ngo ikibazanye mu rusengero ngo ni ukugira ngo abavuga butumwa basubiranemo, n'abaririmbyi basubiranemo, ngo bateze n'abagore bitenge byiza ngo baba bibona. maze kubibona, noneho nagiye kubona mbona tugiye mu cya giterane twateguye. Imana ni umuhanga wimbitse, ubwenge bw'Imana nta wabumenya. numvaga ntabone icyo mvuga. ndagira ngo munkurikira bari kunyumva, mwumve ukuntu byagenze. Imana ijya kunyereka Abisirayeli baguye. tugeze ku kiraro turagenda, hasigaye metero 2 ngo twambuke ikiraro kiragwa. imbere ngo harika, hitse ibiti bireba hasi. dusubira inyuma turi gukambakamba kubera byari twatugiye guhenukira mu cyobo. dusubira inyuma turi gukambakamba. tumaze kwambuka, ijwi rirambwira ngo reba inyuma aho mwari mugeze. mbona bashinze igiti bateyeho icyapa bandikamo 8. ijwi rirambwira ngo Abisirayeli babasigaje metero 2 ngo bambuke. noneho ubwo ngo tuvanamo inkweto, dukunja amapatero, twambuka n'ibirenge kubera ikiraro cyari kiguye. tumaze kwambuka umugezi tuhasanga inanasi turazica. tugeze imbere tuhasanga imodoka y'Itoyota turayurira. tumaze kuyurira, noneho dutangira kurya inanasi. shyira akaboko hejuru, ntariko mfite ikibazo. izi nanasi tuzica ko zitari zihase, umuntu uzihase nindi. ijwi rirambwira ngo wagararaga Eliya niwe uhasize inanasi. ngo nubwo uzita inanasi, ngo iyo mwumva ijambo ry'Imana muba murya inanasi. ngo nubwo uvuga ngo ni imodoka, ngo ntabwo ari imodoka, ngo ahubwo ni urusengero. nagiye kubona mbona umuntu wicaye kuri tirigisiyo, afashe tirigisiyo n'akaboko kamwe. noneho kubera ikirahure cyari kimanuye, mbona umudayimoni umwe akubanutse ya modoka, agejeje umutwe mu kirahure. mbona yaturutseho shevu rigeze hejuru yacu, bateraho icyapa bandikaho 1 2 3. ijwi rirambwira ngo ibyo uri kubona uri kubimenya? ntabwo ndi kubimenya. ngo bariya
nguriya wicaye kuri tigisiyo ni Yesu kuko ari we mukuru w'itorero. Nguriya winjije umutwe mu kirahure ni Satani ugiye gusaba ari mu modoka ngaze kubarwanya. Noneho ngizi nomero ngo ntabwo ari nomero ngo ahubwo ni intwaro zose z'Imana. Ijwi rirambwira ngo niba wasengaga gatatu wasengaga rimwe ngo nubona bari abadayimoni baje ngo uzasenge gatatu. Noneho ndangije guhabwa ayo magambo, ijwi rirambwira ngo usenze ubwa mbere, ijwi riragenda ryagera ku Mana, Imana ikoreza umwuka wera ngo genda ubabwire bambare intwaro zose z'Imana nk'icyuma gikingira igituza, kuko tudakirana n'afite umubiri n'umwuka, ahubwo dukirana n'abatware bategeka isi y'umwijima. Wakongera gusenga, Imana ikoreza marayika ngo genda ubabwire babe maso, kuko Satani ari kubasanga gosora nk'amasaka. Wakongera gusenga ubwa gatatu, niryo jambo risohora riza rivuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye utamenye. Icyo gihe Yesu ngo niwe wiyizira. Maze guhabwa ayo magambo ndavuga ntese ubuhanuzi bugarutiye aha, ngo hoya nibwo Imana yanyetse isomo ryo muri Danieli 7:15 ahatwereka inyamaswa. Noneho aho muri Danieli ndagira ngo mpabasomere 15. Yesu nashimwe. Yesu yaravuze ngo nta kizaba ntakimenyesheje intore zintakira ku manywa na nijoro. 7:15 haravuga ngo ngewe Daniel ibyo neretswe bintera agahenda mu mutima birambabaza. Nyuma negera umwe muri abo ansobanura impamvu zabyo ati izo nyamaswa uko ari enye nibo bami bane bazaduka mu isi, ariko abera bisumba byose bazahaga ubwo bwami babuhindure bubu bw'abiteka ryose. Twagera kuri 20 hepfo, twagera kuri 21 hakavuga ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha, kugeza ubwo umukuru nyiribihe yaziye atsindishiriza abera bisumba byose. Nongera guhabwa andi magambo yanditswe muri Matayo 24 ku murongo w'10 havuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica babahora izina ryanjye, nibwo benshi bazasubira inyuma. Nongera reka tumanike hepfo ku murongo wa 22 havuga ngo iyo minsi yabitaragabanijweho ntihazaga kuzarokoka n'umwe. Reka dusome ibyahishuwe 13:6. 13:6 haratubwira ngo ibumbure akanwa kawe gutuka Imana no gutuka ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa gutwara amoko yose n'indimi zose, abari mu isi bose bazayiramya. Mpabwa n'irindi somo byo mu Byahishuwe 3:10 ahavuga ngo nimwe mwagumanye nanjye nzabarinda ikigeragezo kigiye kugerageza isi yose. Ubwo butumwa aho burangiriye, ndagira ngo mbabwire ngo ubutumwa mukimara kubwumva, Imana yanyeretse itorero riva mu madini. Abapentekote bazaba barimo, abadivantiste bazaba barimo, ndetse n'abanyagatulika. Noneho iyo dusomye hariya n'ubundi mu Byahishuwe 13 iyo tugiye kurangiza ahantu dusanga havuga ngo hazarengana abayigeze mu ikayi y'Imana. Mbibutse ko konkuru ya leta itegurwa, konkuru y'abanyeshuri itegurwa na leta, ntabwo itegurwa n'umwarimu. Imana iravuga ngo nta kizana kimenyesheje intore zintakira ku manywa na nijoro. Aya magambo ajya kurangira y'ubu butumwa nabwe y'aba bagabo, Imana yarambwiye ngo mbese Abisirayeli bagwe ngo wahumvishe, ntabwo nahumvishe. Imana irambaza ngo mbese uruwahe, wavuye mu rugo ujya he? Mbibutse ko nari Muhanga mbibwirwa, ariko Imana irambaza ngo uruwahe, ndi w'Igisenyi. Uvuye Igisenyi se wanyuze he? Wajyaga he? Najyaga i Kigali. Ubundi usuvuye ku Gisenyi wanyuze? Nanyuze ku Kibuye. Uvuye ku Kibunyure ni Nyirigitarama. Ugiye kugera i Kigali se nuwe mugezi munini mwahuye? Ndamubwira ni mugezi munini twahuye ni Nyabarongo. Ngo noneho ngo ngiye kukubwira urugendo Abisirayeli bari basigaje kugira ngo bagere mu murwa, ngo kwari nko kuva kuri Nyabarongo baza muri gare cyangwa kwa Rubangura. Ngo noneho kuri Nyabarongo ngiye kuhakubwira neza ngo hasobanukirwe, ngo haguruke ujye kuvuga. Ndagira ngo abanyumva bumva ibyo ndi kuvuga. Kuri Nyabarongo Satani yarangije kwamena ubunyobwa. Nimvuga ubunyobwa nifasha nyigisho
satani yaharunze ifi nziza zokeje, aharunda akabenzi ndetse n'inkwavu zokeje, arangije harunda n'amafaranga, arangije harunda n'abagore beza. Satani yashize ubutunzi. Ndagira ngo mbabwira ngo ugiye gutega imbeba, ufata indagara ugatega imbeba, ariko ntukayibonerwa gakoco yayifashe. Ndagira ngo mbabwire, ushaka kuroba inkoko ujugunya ibigori ukabivana mu nzu ukabigezaho inkoko iri gutora, inkoko igahera aho iri gutora itoragura bya bigori. Aho hantu mbabwira harunze ubwo butunzi. Ndagira ngo mbabwire, byaba bibaye twaraturutse Gisenyi tukafatira urugendo rwose rungana gutya dushaka kuza Kigali, wagera kuri Nyabarongo ukagwaho. Satani ubwo yifatiye Yesu amubwira ati ngwino nkwereke, barazamuka. Amugejeje amubwira ati nupfuka mukandamye ndabiguha. Satani aragenda ajya kwa Dawidi, amaze kujya kwa Dawidi ati ngwino nkwereke. Dawidi akibona umugore wa Batisheba aravuga ati ngere mu nzu ya mugore yahageze. Ndagira ngo nkubwire ngaho hantu na nyara hagaze avanye ubutunzi, na kanyera hagaze avanye ubutunzi. Ndagira ngo mbabwire ngaho hantu niho Satani yinjiye muri Yuda, ahagenda azana Yuda yojya amafaranga akomanga ku itaka ati murama ngahe. Ndagira ngo mbwire abagabo kaho hantu harunze abakobwa beza ureba ukavuga ngo nta juru renze ririya. Ndagira ngo nkubwire, umukobwa ari kuhagera ati mukobwa wigeze utunga telefone yakaciye 300, umukobwa ya telefone akayifata akagwaho. Umudamu ari kuhagera ati ubundi wigeze urya ifi yokeje. Satani akamutegeraho. Mbibutse neza ko Satani afite imitego mu muhanda. Ubwo nimvuga kuri Nyabarongo ntugire ngo ni Nyabarongo ndi kuvuga n'ifasha nyigisho. Afite abakozi mu muhanda ku buryo umugabo ari kugenda akorera Satani yabona umugore ati nagukunze, none rekekana ko nagukunze ndumva najyana inomero zawe. Umugore ati ndariye kuva muri ya mugabo ajyanye inomero kandi ari umusirimu. Ndagira ngo nkubwire, aho mu muhanda hari abakobwa uzabona nabo bakorera Satani, bambara udupataro ku buryo ajya kuyambara akabanza kuryama. Abo nabo n'abakozi ba Satani. Iyo umugabo muturutse inyuma akareba ukuntu ari kugenda aceza sekanyosa, nawe ahita ahinduka, aho yajyaga ntahage ahubwo agashaka icyarengera umubiri we. Ndagira ngo nkubwire, hari n'abakobwa biyanditse ku itako ureba, amavuta yose akamarira ku itako, usanga afite itako risa n'irindazi, niyo mpamvu navuze ubunyobwa. Aho hantu n'uriya muhungu wa Dawidi Salomo yarahageze. Bibiri tweka ko nawe yahakandagiye ngo arafite abagore 700 ndetse n'abandi hejuru. Bishaka kuvuga ngo Satani yahamenye ubunyobwa. Abantu bazarokoka ubwo bunyobwa rero hazaba hakarengane. Ni ukuvuga ngo ubwo bunyobwa nutabutoragura. Ijambo nasomye muri Matayo, reka nongere ndisubiremo. Narisomye muri Matayo 24 ku murongo w'10. Haravuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, bazabica babahora izina ryanjye. Ijambo magazo ni ijambo rivuga ngo nibwo benshi bazasubira inyuma, nibwo benshi bazasubira inyuma. Mbibutse ko duhagaze ahantu Abisirayeli baguye. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ibuye ryagaragaye ntiryica isuka. Byaba bibaye twaraturutse Gisenyi tukafatira urugendo rwose rungana gutya dushaka kuza Kigali, wagera kuri Nyabarongo ukagwaho. Nababwiye ngo nifasha nyigisho hataza kugira uvuga ngo ndi kugambanira igihugu, ariko Imana yambwiye ngo nzajye mbivuga nkuko ndi kubivuga. Urugendo dusigaje mu bice ko Imana yafashe Mose akaboko, imwereka gato imwereka kwa rubangwa ati dore igihugu mwari kujyamo ngikiriya. Yesu nashimwe. Munyemerere rero none ahantu tugeze ubu butumwa ndashaka kubabwira inkomoko yiriya ndirimbo ivuga ngo noneho umubabaro ntacyo ntwaye, noneho umubabaro ntacyo ntwaye. Turebe inkomoko yabariya batubanjirije bavuze ngo nta yindi nzira tuzabona. Mbibutse neza ko uramutse ushaka kuza Kigali ntugire ku kiraro, ugeze kuri Nyabarongo ntabwo Kigali wayikandagiramo, kandi aho ku kiraro none ukadineza yicaye na Farawo na Herode. Yesu nashimwe. Nta kintu Uwiteka atakoze ngo ubone ubugingo, niyo mpamvu nawavuga ati shinga urubanza tuburane, ibyo ndega byose ubimamye
ngiyi indunduro y'ijambo, byose byaravuzwe kandi byarumviswe, hasigaye rimwe gusa tukumva ay'amanda. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbwire abari kunyumva, nababwiye ngo duhagaze mu munani, nababwiye ngo duhagaze kuri Nyabarongo, ndagira ngo mbabwire mu 9. Yesu nashimwe. Mu 9 ni hamwe haterwa ibuye. None ndamutse mwise Petero ntabwo naba nkosheje. Tugiye kureba impamvu Petero avuze ngo uriya musore ntabwo muzi. Yesu nashimwe. Mbibutse ko Petero yatarabona Nebukadineza, mbibutse ko Petero atarabona Farawo na Herode, mbibutse ko Petero atari yabonye Kimata, ntabwo ari yabonye Simusiga, ntabwo ari yabonye Nzambana nabo, ntabwo ari yabonye Twibanire. Yesu nashimwe. Mbibutse ko umuntu wakoresheje Petero egizami ni uwa 6 n'umugore witwa Delila. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbwire bene data ko tugiye gukora egizami. Babandi bavugaga ngo hazarengana itorero, ndagira ngo mbabwire ngo nta rwandiko rw'ijuru turabona. Urwandiko rw'ijuru turuhabwa na Herode na Pilato na Kayifa. Yesu nashimwe. Bajya guha Yesu diplome banditseho ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Yesu nashimwe. Bajya guha Sadraka na Mishaki na Abedinego bandikaho ko utazahamya Imana ya Sadraka na Mishaki na Abedinego ngo azatemagurwe ndetse akurwe ku cyavu. Bagiye guha diplome Yosefu baravuga ngo tuzavanaho umunyabwenge umeze nk'uyu. Bagiye guha diplome Meridikayi baravuga ngo umuntu umwami akunda kwiyiki. Mbibutse ko wowe nange turi urukumva amagambo. Twaranga ibitego dufite bitwemera gukina finali, ariko dusigaje ijambo rivuga ngo handi Yesu yavuze ngo uzatinya kumpamya. Yesu nashimwe. Tugiye kugeza igihe cyo guhamya Yesu. Ni igihe tuzanga gutoragura bwa binyobwa tugeze ku kiraro. Abadivantiste bazakandagira, Pentekote bazahakandagira. Aho ngaho rero niho Yesu yavuze ngo ntabaza ndagutabara. Ngiye kuvuga ijambo ryiza, niba nzari zirasimbizi kuko ndi kuvuga ubutumwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndamukunda cyane. Hari amagambo twumvishe ngira ngo ni ubushuma. Aravuga ngo umuntu wese ntanze promotion uzihana. Abihanye ndagira ngo ntangarize isi yose kabihanye rwose barababariwe. Imbere y'Imana ntagaraho gupfira. Dawidi nawe ukurikije icyaha yakoze akarongoro umugore wa Uriya kishisho yari akwiye gupfa. Hari n'umugore bafashe asambana bamugeje imbere y'Imana arababarirwa. Imana iravuga ngo ibyaha byawe sinzabyibuka ngo naho byatukura tukutuku. Ndagira ngo mbabwire ngo uwitwa Sawuli niwe wishe Stefano ariko ubicaye ku ntebe imwe. Nukuri bumve ko nabo mbashimye kubera ayo magambo, ndetse kandi ndaza kuvuga. Yesu nashimwe. Yesu yavuze ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ikomeye tamenya. Yesu ni urwana ku marembo. Aho ngaho mu 9 ndikubwira abakristo nimuhasimbukire mufate umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Uwo mubare w'ibanga ni uwawe, umugore wawe ntakawurebeho. Umugore wa Yubu yarazi umubare w'ibanga w'umugabo, arazamuhagarira iruhande ati wavuga umubare w'ibanga ukipfira. Yuba yavuga tubaye mupfapfa nk'abapapa. Za nomero 3 nababwiye ngo mwambare intwaro zose z'Imana. Iyo urangije kuzambara ufite umubare w'ibanga. Niwo mubare w'ibanga ba Petero batarawuhabwa, bari abakristo nkatwe bamaze guhabwa umwuka wera babaye umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Ndagira ngo ngubwira ngo niduhabwa umubare w'ibanga kukiraho ntabwo tuzahatinya. Mwibuke ko Petero hagera ubwa mbere yaratsinzwe rwose. Aravuga ngo uriya musore simuzi. Ntabwo twizeye kurusha Petero. Ndikubwira bari kunyumva kugira ngo mushake umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Mbibutse ko Dawidi ageze imbere ya Goliyati arafite umubare w'ibanga. None Goliyati atamwitegereje ati sha narwanye na bene wanyu 300 500 ndanesha. None uje kureba uko se ngo uje kubivuga cyangwa wajuje kurwana? Undi ati naje kurwana. Ariko arafite umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo Elisa atarahabwa umubare w'ibanga ngo ahabwe uriya mwitero. Nukuri yarameze nkatwe, ariko aherewe umwitero yarafite umubare w'ibanga. Ndagira ngo mbabwire ngo Elisa yarafite umubare w'ibanga, ingabo ziza kumufata yarahagaze nk'Imana. Yo ari umubare w'ibanga, Yesu araza akaza muri wowe. Ngiye kuvuga rya jambo navuze ndi buhishe. Yesu nashimwe. Yesu yigeze kwambuka agenda ageze hakurya y'inyanja, babagabo 7 nabwe bari mu mukobwa baramubwira bati inzira irapfuye rwose, umuntu uri hano turazirika imigozi akayica ndetse nawe arakwica. Yesu ati mundeke ndabizi. Umukobwa akimubona araza mwikubita imbere atuje kutwica igihe cyacu kitaragera.
aho hantu iyo mageze ndavuga ni mureke birwanire kuko baziranye. Yesu yatsindiye isoko ryo kuturwanirira. Yesu nashimwe. Noneho ijambo shaka kuvuga, hari inkuru numvishe ndavuga none se nongeye guhunga. Ndebye ibiro byanjye ndavuga ni nongeye guhunga. Numvishe inkuru ya Sankara, ariko Rwanda na Sankara arahari. Yesu nashimwe. Ndi kubivuga kugira ngo nukuri ndagira ngo mbabwire ngo nabwo nubundi butwari tutagomba guceceka. U Rwanda na Sankara arahari. Umugabo w'ingabo z'u Rwanda yatsindiye isoko ryo kuturwanirira. Nawe ntabwo inkuru igomba guceceka. Yesu yatsindiye isoko ryo kuturwanirira. Ntabwo iyo nkuru ikwiye guceceka. Ndagira ngo mbwire bene data bazarwanisha umubiri. Petero ngo yari yitaje intwaro ngararwana. Ntabwo yagombaga kurenga ku kiraro, ariko amare guhabwa umwuka wera abaye imbabura. Ndagira ngo mbabwire ndetse ejo hatazagira umuntu ugupfunyikira. Yesu yaravuze ngo mvubira babi n'abeza. Ntabwo Imana yaje kuduha amazu, ntabwo yaje kuduha inka ngo turusha abandi, ntiyaje kuduha imvura ngo turusha abandi. Ibyose turabisangiye. Ndetse nge ndi umugabo uvuga ko abapagani baturusha gutunga, kuko umukobwa ashobora kujya gusaba akazi ajyanye n'umukirisitu umupagani, yahagera akitanga bakamuha akazi, enjenyeri akaryamana nawe, ariko umukirisitu arataha. Yesu nashimwe. Niba Imana iguha inzu n'umupagani irayimuha. Ndetse abarozi baturusha kubaka. Yesu nashimwe. Ariko noneho icyo turusha abapagani wowe nanjye cyatumye bavuga bari abasore ngo noneho mubabaro ntacyo dutwaye. Unyemerere nawe aya magambo uyapfunyike. Ni mukomere kundi hamwe namwe ninde washobora. Ati yemwe ndaje ni mukomere kundi hamwe namwe ninde wa. Ntabwo shaka ko mwongera kuvuga iryo zina ry'umugabo witwa Yesu. Umuntu urongera kuvuga izina rya Yesu turamwica. Ni twebwe dutegeka isi, iyi si ni iyacu. Ntababwiye ngo muceceke. Umuntu urongera kuvuga izina rya Yesu, fasha nkwereke. Tugiye kuzamura ibendera. Muriramye. Impamvu iduteye kuzamurira ibendera, hari umuntu wari waratuzengereje witwaga Samusoni. Tumaze kumukubita hasi, abafilisitiya turaterana. Wamubonye tumaze kumuvanaho umusatsi. Ntababwiye ngo nimwongere kuvuga, tuzabica. Ni twebwe dutegeka isi. Reka mbanze turirimbe indirimbo y'igihugu. Ingabo cyari cyaratuzengereje, none baragitambikanye aheza kurwina. Mu gitondo duhurireyo, cyari cyaratuzengereje, none baragitambikanye aheza kurwina. Mu gitondo duhurireyo. Amategeko yacu ni atatu. Umuntu wese utazayakurikiza tuzamwica. Itegeko rya mbere, kugira ngo umugore n'abana bakumvire uzakubitire mbere. Itegeko rya kabiri, ntukanyure ku rugo rw'umupfakazi utamubajije icyatumye apfakara. Itegeko rya gatatu, ntukarare utageze ku kabari. Muri kutwumva, turashaka ko umugabo agira abagore 50 ku munsi, akajya aryamana n'abagore 10. Umva ubwiza we wa mugabo we. Numara kugira abagore 50, umugore we ukabona azabimenya, uzamukubita agafuni, uhatera imboga ujye uvuga ko agiye gushaka. Ubwiza bwawe wa mugore we. Umugabo wese muzahura akakwaka inomero uzazimuhe. Numara kuzimuha uzaba wariye akabenzi, uzaba wariye inkoko yokeje, uzaba wariye ifi yokeje. Umwe nataguhamagara undi azaguhamagara. Mu gihe uzaba uri kujya Nyabugogo, umugabo akaguhamagara uri ku Kagugu, uzamwitabe, azakubwira ngo fata akamoto usange hano. Kandi mujya kuramukanya uzamutamika ururimi.
azavuga ngo Yesu akume ngo impande zose urukunyumvira tuzakugira inama uwo mugore nubona umugabo azakureba nawe uzamukubita agafundo uvuge ko yatembeye urukunyumva uvuge ko yatembeye ni twebwe tuyoboye isi ikindi cya gatatu turashaka ko kugeza iyi saha turashaka ko umubyeyi nubona umwana azakuzungurutsa nawe uzamwica reka mbaze telefone patro ma telefone telefone patro alo patro twavuye muri Niger na Nigeria Togo na Senegal Libya na Maroc na Mauritania aho se twazere dushaka abaduconshomera ubu duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda turi kumwe n'abarokore ndagira ngo nkubwire ngo ahantu hose twazengurutse twaberetse ubwiza bwacu tubereka ukuntu iyo wageze iwacu urarya ukanywa hari inkoko zokeje hari akabenzi hari amafi yokeje bariya birirwa bagongera ngo Yesu azaza Yesu twaramwishe n'abigishwa turabica ubu ngubu turi kubabwira ibyiza biri iwacu ahantu hose twashoboye kuzenguruka twaberetse neza ko kugira abagore 50 ari byiza nka bimwe bya Salomo yari afite 700 muzi ko twamuteza umutego tukamufasha turashaka ko yatubonye umugabo azabimenya tumugira inama yo kumukubita agafuni akatera imboga akajya avuga ko agiye yatembeye ibyo byose turabikora ikindi ahantu twageze twaberetse neza ko umuntu ashobora kuryamana n'irobo dushyiraho itegeko ry'uko umugabo agomba gushyingiranwa n'undi ahantu twageze ndagira ngo nkubwira ngo dore uzamwongera amagarade yeretse abakobwa ko ubwiza bwabo bakwitako ko batagomba kwambara bayishitako ikibero ndagira ngo nkubwire ngo barabitwemereye n'itegeko ryo gushyingiranwa barabitwemereye ndetse iyo batwemereye bakaduha inzira umusore yaduhaye inzira tumutera ubushyuhe ku buryo ashobora kuryamana n'umwana ufite imyaka 2 ku buryo ashobora kuryamana n'ihene cyangwa inka ibyo byose twarabikoze mbese dufite 90% by'uko byari bimeze mu gihe cyo kwa Nowa n'ibyo kwa Loti ubu ngubu hari ikiganiro kitunezeza iyo umubyeyi aganiye n'undi akamubwira ngo nagize ibyago ndasama amubwira inama y'ukuntu uwo mwana azamuvanamo ibyo turabikora rwose hari n'abagore bararabikinisha akavuga ngo ni ukwikinisha kandi ariko turyamanye nabo ni ukuvuga ngo dufite 90% ubu turi gukora ntabwo turyama nyakubahwa patro isi yose twarayizengurutse ikindi cya gatatu hari indamutso dufite itunezeza iyo umuhamagaye akaza akagera aho uri muraramukanya akagutamika ururimi ukavuga ngo Yesu akume ngo impande zose nabyo biratunezeza urukunyumva turakora ubu rero tugiye gukora igiterane icyo giterane umuntu utari bukizemo dufite akabenzi dufite agatabi ko ku mugongo w'ingona dufite inzoga yitwa muri ture iyo unyoye agakombe kamwe ugira ubushyuhe ku buryo ushobora no kuryamana n'ihene cyangwa inka alo piga muzika tugiye guteza indomoro muze murya inyama muze murya inkoko eka umukobwa wacu yize complémentaire azi guteka inyama azi guteka ifi zokeje birwa bagongera ngo Yesu azaza ngo Yesu ari hehe ndagira ngo mbabwire tugiye guteza isi igeza iryoshye dore inkoko dore akabenzi mwirwa mugongera ngo Yesu azaza dore agatabi aka kamogi iyo umaze kugafataho ushobora no kuryama reka umvura mwana agararira n'abana banyu tuzajya tubajyana urarizwa n'iki nabo ntimukabasige shebuja yaravuze ngo abameze gutya ngo ubwambi bwo mu ijuru n'ubwabo enda agatabisha ko ku mugongo w'ingona ariko isi iraryoshye nimwafata inkoko z'ikihari dore akabenzi ngo Yesu azaza Yesu ari hehe aka gatabi nako ku mugongo w'ingona kwitwa urumogi muceze umuziki sha
isi iraryoshye wowe wa mugabo we rero nubona umugore azabimenya uzamukubita agafuni hatera imboga ujye uvuga ko agiye gushaka none se umugabo we afite isambu icyo ni icyambere niba afite isambu mubyaranye kabiri ntawe uteze kukwimura wazamukubisa agafuni umugabo ukubuza kwirira akabenzi ukatera imboga ukajya uvuga ko yatembeye mu majyaruguru muceze umuziki sha indomoro ya soro wi isigeze aho iryoshye rwose muceze umuziki ubundi isi ni iyanjye nyumva iyo nabaga nza kubana namwe uwo muntu bashuka ababwira ngo nzaza yaje tutaragira amabombe none ubu dufite amabombe wirirwa mukongera niko wigeze urya inkoko umugabo we ngo agiye kuguhahira ahawe umufungo w'ibijumba ngo ni umugabo uretse uzakubita ifuni uhatera imboga agatabi shakara ndagira ngo mbabwire agatabi ko ku mugongo w'ingona mugomba kubyara umwana wa kabiri mujye mumuvanamo umwana wa kabiri mumuvanemo yego sha nzakongera amagaraje nitugera iwacu isi ntabwo izarangira n'iyanjye niyemeje kubana namwe niyemeje kubana narabakunze cyane nicyo cyatumye mbaho nari ndinza kubana namwe kugira ngo murye akabenzi ndagira ngo mbwire bene data b'abakristo ndagira ngo mbwire bene wacu b'abakristo umuziki bari guceza abafilisitiya Samusoni yavuze umubare w'ibanga wari n'uyu nguyu nawe iyo uguye mu cyaha uri umukristo satani yaraguteza umutego ukagwa mu cyaha ikuzimu baba bari guceza kwa kundi umwana w'Imana iyo yihannye mu ijuru bakaririmba bakandika n'ikuzimu iyo uguye nabo bararirimba igihe uba uri gusambana uri umukristo dore abadayimoni baba bakugushije ko baba bari guceza nimunyemere mwumve amagambo mvuga abafilisitiya baraterana bakanyuka umuziki kuko bagukubise hasi abafilisitiya baraterana bagaceza kuko bagukubise hasi nabonye abafilisitiya uko baceza yugwe nguko uko bacezaga Samusoni igihe bateranaga abafilisitiya nawe yuguye mu cyaha abafilisitiya baraterana ndagira ngo mbabwire abagabo bateze imitego kugira ngo uyigwemo bagatega akabenzi n'inkoko n'amafi yokeje n'amatelefone ngaba nababeretse mwababonye harimo kimata n'ijya ubivuga harimo simusiga harimo na rugezemo harimo twibanire na nzarambana nabo na dariyo nayibuka mwabonye ng'abantu bashubije abisirayeli batumye abisirayeli batagera muri gakondo iyo usomye Luka 22 ku murongo wa 3 ngabinjiye muri Yuda ngaba bagiye kwa Yubu aba nibo bagiye kwa Yubu aba nibo bafashe Yesu akaboko baramwereka ngo nupfuka mukaturamya biriya turabiguha mwababonye n'abandi satani yarangije kwinjiramo babibereye muri bibe basambanyi babajura ndagira ngo mbabwire dore bashobuja babarimo naba
Bibiliya iravuga ngo numutanga Satani nawe azabahunga. Aba rero barangije kwicara muri mwe ushaka ko bamuvamo wumva amagambo ndi kuvuga ndagira ngo mbabwire ngo hari ijambo Imana yavuze rikomeye. Imana iravuga ngo nzarimbura abantu naremye. Yesu nawe ageze mu isi atekereje kana nta uzamusimbura mukongera kudupfira arangije aravuga ngo ntabwo nazanywe n'amahoro. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu bere mu busambanyi bakibera mu bujura. Ndagira ngo mbabwire ngo igihe cyanyu kiraje. Yesu nashimwe. Iyo dusomye muri Amosi mu bice 3 ku murongo wa 8 haravuga ngo ibirori byabo nzabihindura umuborogo ngo izuba rizijima hakiri ku manywa n'ukwezi nikuzava umwezi wako. Ndagira ngo mbabwire ngo mbakarabiye imbere abari mu busambanyi, abari mu bujura, abari mu bubeshi. Ubutumwa Imana yampaye kuvuga ndaburangije. Mukarebe ukonsa muzumva ibyo mvuga mfite uwantumye. Abibereye mu muziki, mu busambanyi, mu bujura bakarabiye imbere. Ndagira ngo mbabwire ngo shobuja igihe cyo kirarangiye. Nubwo abashuka ngo inkoko akabashuka ngo wishe umugabo abanezewe, uwishe umugore akabanezewe. Ndagira ngo mbabwire ngo igihe cyanyu kirarangiye. Yesu yageze i Yerusalemu ararirarizwa nuko ibyo avuga batabyumva. Yasanze bari guceza indemoro ya soro aravuga ngo ntabwo nazanywe n'amahoro ahubwo naje kujugunya umuriro mu isi. Nimunyemerere mwumva amagambo mvuga. Yesu nashimwe. Reka ndirimba akarimbo kavuga ngo wabaye wariyangiye. Meka mbabwira Aburahamu yaganiye n'umwuzukuru we aravuga ngo nyakubahwa we Aburahamu ndi gushamerewe nabi nyohereza razarasukeho utuzi. Aburahamu aravuga ngo hawe ibyawe ukiriho harabazi ko turi gukina hari igihe bazatakamba bitagishoboka. Aravuga ngo none se wakohereza razara akajya kubwira bene wacu aho ndi ntibazahaze. Aburahamu aravuga ngo barimwe abahanuzi hari uzi ko turi gukora teatere ntabwo ari teatere ubu n'ubutumwa Imana yamaye kuvuga. Yesu nashimwe. Imana yamaye kuvuga ubutumwa bwa nyuma. Abantu bibereye mu muziki bameze nk'umuserebanya kandi inzu yarahiye. Yesu nashimwe. Ubutumwa ndaburangije ntukavuge ngo ntiwumvise. Ndagira ngo nkubwire ikintu gikomeye. Uwo mukire yabwiye Aburahamu ngo mu munota umwe ndirimbe. Aburahamu ngo ndawuguhaye. Aririmba akaririmbo ko gutakamba bitagishoboka. Aravuga ngo akabarore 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 ni ijambo ridasobanutse neza. Yesu nashimwe. Gedira mwendo koya maguru kora. Walio gedira mwendo koya maguru kora. Walio gedira mwendo koya maguru. Walio gedira mwendo koya maguru. Katika mwana nyumba wa miezi 3 kora. Katika mwana nyumba wa miezi 3 kora. Tigakorera mwana nyumba neguka mwana. Tigakorera mwana nyumba neguka mwana. Nyumba nyazire mwana tigakorera. Nyumba nyazire mwana tigakorera. Onga munyonyi mwana tigakorera mwana. Onga munyonyi mwana tigakorera mwana.
mitugo nyukwa emenyeretie Mario gethira nyukwa koya maguru akora Mario gethira nyukwa koya maguru akora